Muze mu gusanga naho ubundi mufite ibibazo, iyo myumvire yabakora. Bose barava. Inzu nziza rwose, ahubwo abana bo ntabwo bazataha vuba, bari gukina bari mu kibuga. Koga rero, kandi bose bose koga ni uguhagarara. Noneho ukagira ngo ni imvura iri kukugwaho. Ntiyatinyaga yose. Ahubwo ndabona ko ari ibibazo nk'ibi byo kunywa, naho ubundi nta nubwo nzasubiza nsaba. Sawa sawa rwose. Bya bintu byo gucana ku nkwi wabyo ni akantu kari kuzamura umwuka neza, ko bita gaze. Sawa sawa mva. Abantu ishyari ryabishe kabisa. Evet. Oya nakomeze nta kibazo. Ibindi byo ko umunezero wabishe abantu ko bumiwe gusa. Twaje muri etaje ni ugucana kuri gaze bya bindi byo mu giturage, inkwi n'amakara no. Ahubwo umugore we yumiwe gusa yavuze ngo aho yabereye niho yajya muri etaje. Ntabwo mbizi kuko turimo tumeze neza rwose. Kongera kugura isabune wapi, umuceri, amazi ni mu nzu ntabwo kujya hanze. Uburyo n'ibase najyanye nzayibika ni uguhagarara amazi akakunyaraho mu mutwe bikamanuka. Ni impamvu mujyana ibyangombwa ko ari ako kazi mu gitondo kare kare kare. Ahubwo nuko utahageze itafari rya rindi ryo mu ruganda ntabwo ari rya rindi ryo hakurya n'ibituma. Ya rindi barangwa bapfa wapi ni amatafari ya rindi ya rubibahire yamwe twubakize ahiye neza ya rindi bagura mu ruganda. Mugiye kwa rero ibyanjye byarangiye kuva ku Nyarutarama simbizi.